mutunganye inzira zanyu uburyo mugendamo mugende mureba niba mugenda nk'uko Imana ishaka mugire imigendere myiza Imana ishaka kandi ibikorwa byanyu bikorwa Imana ishima hanyuma kandi nimwumva ijambo ry'Imana mwumve icyo Imana ivuga. Yasashimwe bene data turasuhuje mu izina rya Yesu n'umusengero turasuhuje abari kuri channel kuri YouTube izo Yesu TV turasuhuje mu izina rya Yesu gishe Imana ibane namwe tugeze umwanya wo kumva ijambo ry'Imana ni umwanya mwiza cyane Imana iba ikeneye kugira ngo ubugingo bwacu burye kandi buhage kandi bugubwe neza. Ndasaba umukozi w'Imana batambuke asome batugiye kuvugaho muri aka kanya. Ijambo ry'Imana ry'uyu munsi turarisoma muri Yeremiya igice cya 26. Turahera ku murongo wa 12 tugeze ku murongo wa 16. Reka tuhasome mu izina rya Yesu. Yeremiya aherako abwira ibikomangoma na rubanda rwose ati Uwiteka yantumye guhanurira iyi nzu n'uyu murwa amagambo yose mwumvise. Noneho nimuntunganye nimutunganye inzira zanyu n'imirimo yanyu kandi mwumvire ijwi ry'Uwiteka Imana yanyu nawe Uwiteka azareka ikibi yabavuzeho naho njye ngaho ndi mu maboko yanyu mungirire uko mwibwira ko ari byiza kandi bitunganye icyakora mumenye yuko nimunyica muzaba mwisize amaraso atari urubanza no kuri uyu murwa no ku baturage baho bose kuko Uwiteka yabantumyeho koko kubabwira aya magambo yose ngo muyumve maze ibikomangoma na rubanda rwose babwira abatambyi n'abahanuzi bati uyu muntu ntabwo akwiriye gupfa kuko yatubwiriye mu izina ry'Uwiteka Imana yacu amen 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 urakoze cyane gusoma ijambo ry'Imana usomye neza cyane uyu munsi turi kubwirwa amagambo ajyanye n'umuhanuzi Yeremiya. Yeremiya ni umwe mu bahanuzi bakeya bahanuye ibintu bibashyira mu kaga. Burya imihamagaro yacu ntabwo isa, yari afite umuhamagaro udasanzwe, umuhamagaro mbese wo kuvugisha ukuri, kubwiza abantu ukuri uko Imana imutumye, ariko bikamuviramo ingaruka zikomeye, kubitwa, gufungwa, aho yari agiye gupfa rwose. Ariko umurimo w'Imana nyine tugomba kubikora uko byamera kose, nubwo byaba byatugeza no ku rupfu, tugomba gukora umurimo w'Imana. Munsi aya magambo y'uyu munsi ni amagambo akomeye, ni amagambo kandi anababaje, ababaje cyane cyane mpereye ku magambo asomye nyuma ngo ibikomangoma na rubanda rwose babwira abatambyi n'abahanuzi nawe munyumvire muvuga ngo abashaka guhemukira Yeremiya ni abatambyi n'abahanuzi ahubwo bakomwa mu nkokora n'ibikomangoma na rubanda bagiseseka rero abakozi b'Imana abatambyi n'abahanuzi bagombaga kuba abantu ahubwo bashyigikiye umukozi w'Imana Yeremiya bagomba kuba ari abantu bamuri hafi bamuvugira mbese ariko niba ahubwo bari bamubangamiye ku buryo rubanda cyangwa abaturage basanzwe nibo bahagurutse babuza abatambye n'abahanuzi kwicisha Yeremiya
birababaje kubona mu matoro yacu ibintu nk'ibi bishobora kuba birimo yenda ugasanga abo twita abatambyi n'abahanuzi ariho bari gukora ibintu bigaba ahubwo n'abapagani ni ikibazo gikomeye aya magambo dusomye uyu munsi ni amagambo cyane cyane ndayaganisha kuri wowe nanjye icyo twavanamo ikimana idushakaho cyane cyane kuko Yeremiya yavuze amagambo akomeye hano ku munwa wa 13 ngo noneho nimutunganye yavuze ibintu bitatu nimutunganye inzira zanyu kandi kimwe mutunganye kandi imirimo yanyu hanyuma kandi mwumvire ijwi ry'Uwiteka Imana yanyu Dongo amagambo nkayo tuyasoma gutya ugomba kumva inshingano Imana igushakaho hari ikimana igushakaho ntabwo ijambo rimanuka gutya gusa nta mpamvu gutunganya inzira zacu ariko umuntu atunganya inzira gute uyu muntu ari mu nzira agenda ushobora kwihuta ushobora kugenda buhoro ese gutunganya inzira umuntu yabisobanura gute numva ko burya imigendere yacu nayo igomba kugira uburyo isobanuka uko tugenda mu nzira bwa si kimwe ushobora kwihuta cyangwa ukagenda buhoro ariko Imana ibishaka ko ugenda mu buryo bwagenwe bwo kugendamo kugenda wirinda cyo si kimwe kugenda uri maso cyo si ikindi kumenya aho ukandagiza ikirenge cyawe kuko tuvuge umuntu atambaye nk'inkweto urumva ko agiye mu macupa atakukomeretsa urumva se usitaye kwibuye ntiwacika amano cyangwa se inzoga zikavamo nubwo ngo kugenda byo bifite gahunda mu nzira ijya mu ijoro ubu ndagiye mu mwuka ntabwo nagiye mu buryo busanzwe ariko ni mu buryo busanzwe nabwo umuntu agenda ari maso nko mu tuyira akenshi mu tuyira abantu banyuramo hatari umuhanda mu giturage ahantu hari utuyira mbese ucamo ahantu mu gutya utabaye maso wakumva wakadagiye no mu mukingo wahirimye nuvuga ngo kugenda bisaba ngo umuntu agenda afite ubwitonzi kugenda ufite ubwenge kugenda uri maso utarangajwe n'ibyo aribyo byose ukamenya ko ugomba kumenya aho unyura hariho kuko inzira nyine iba ihari iyo uhushije inzira nyine ukanagira mu bindi bitari bidakaragirwamo uwo muhanuzi aravuga ngo mutunganye inzira zanyu icyo ni kimwe ikindi ati mutunganye imirimo yanyu harimo kugenda hakabamo n'imirimo imirimo abantu bakora buri gihe ibitandukanye ibikorwa byacu bishobora kuba byiza cyangwa bibi ariko twese tuba twakoze buriya cyangwa se gukora gusa ahubwo cyangwa no gukora neza kuko ni ibintu byiza mutunganye imirimo yanyu nukora imirimo ishimwe ukora ibintu ubona Imana ishima mugire imirimo myiza hari abantu bafite imirimo myiza hari n'abantu bafite imirimo mibi hari abantu bakora ibintu bibangamiye abantu hari n'abandi bakora ibintu bitabangamiye abantu imirimo yacu igomba kuba imirimo ishimwa n'Imana ni ukuvuga ngo mu buryo bw'umwuka kugenda kwacu kube kugenda gufite gahunda kwe kugenda gutunganye kandi dukora n'ibikorwa byiza dukora imirimo myiza ubwo umuhanuzi arimo kubabwira ibyo bagomba gukora icyo gihe aho kugira ngo babyumve ahubwo ari gucura imigambi yo kumuhemukira abatambyi n'abahanuzi nabo bari bafashe iya mbere bati uyu muntu witwa Yeremiya agomba gupfa ayo akambwira ati nyamara noneho
nimutunganye inzira zanyu n'imirimo yanyu hanyuma ikindi ngo mwumvire ijwi ry'Uwiteka Imana yanyu nimwumve Imana ivuze ikivuze mucyumvire mwumve kuko ushobora kumva ariko ntumvire abantu bumvira ijambo ry'Imana ni benshi ariko abaryumvira ni bake mwumvire ijambo ry'Imana uvuga ngo kugenda kwacu rero kuguma kuba kugenda Imana ishima kuko kuva wakizwa kugeza uyu munsi buryo uri mu rugendo ubu ngubu nubwo mwicaye mu ntebe aho ngaho cyangwa abandi muri kumvira ijambo ry'Imana turi mu rugendo tujya hehe tujya mu ijuru mutunganye inzira zanyu uburyo mugendamo mugende mureba niba mugenda nk'uko Imana ishaka mugire imigendere myiza Imana ishaka kandi ibikorwa byanyu bikorwa Imana ishima hanyuma kandi nimwumve ijambo ry'Imana mwumve icyo Imana ivuga mwumve yabwiraga ibintu byiza ariko bakumva bibabangamiye kandi abumvaga babangamiye cyane ni abatambyi n'abahanuzi nyamara kandi ababwira ayo magambo yarabwiraga ati nimukore n'igihe mu kubabwira nyine Uwiteka azareka ikibi yavuzeho bari muzi ko Uwiteka burya areka ikibi aba yavuze ku muntu buri muzi ko Uwiteka iyo basuzuguye Imana hari icyo Imana ikuvugaho kibi akavuga ati ndi kubona imigambi irimo nzakugira gutya ariko Yeremiya abagira inama ati nimutunganya inzira zanyu hanyuma mukagira ibikorwa byiza mukagira imirimo myiza hanyuma mukumvira ijwi ry'Uwiteka muhumure Imana izareka ikibi yabavuzeho hari ibyo Imana yabatuyeho bibi njyewe ndabizi ariko nimukora ibingibi Imana ivuze Imana izareka gahunda yari ifite mbi kuri mwebwe burya Imana igira gahunda mbi ku muntu wayisuzuguye ikavuga iti nzakora iki ngiki nzakugira gutya nzaguhana nzakwica Imana irica nzakwica nzakumugaza nzakurwaza nzakwaka iki nzagu ariko umuhanuzi avuga ijambo ryiza avuga ati nyamara nimukore ibingibi mbabwiye urumva yabagiriye inama ibabwiraga ibintu byiza abantu banga ibyiza bagashaka ibibi nimutunganye inzira z'Uwiteka mugatunganya imirimo yanyu mukumvira ijwi ry'Uwiteka Imana yanyu Imana nayo Uwiteka Imana yanyu izareka ikibi yabavuzeho ntabwo izaba ikigikoze abagomba gupfa ntibuzaba mugipfuye muhumure abagomba gukora amagisida ntayo muzakora muhumure ntacyo mukibaye abagomba kurwara za kanseri muhumure ntabwo mukizirwaye abagomba kwirukanwa ku kazi ntimuzirukanwa muhumure ntacyo muzaba abagomba umuhanuzi abwira ibintu byiza rwose avuga ati nyamara ndabagira inama ngenzi ko ari ibintu bibi Imana yabavuzeho kandi izabikora ariko nimukora ibingibi ndi kubabwira Imana izareka gahunda mbi yari ifite kuri mwebwe Imana izisubiraho mu magambo yabavuzeho ibyo Imana yabatuyeho bigomba kubabaho Imana izabireka rwose nimuramuka mukoze iyi mbabwiye kumva yavugaga ibintu bitari byiza yavuga ibintu byiza ariko bakumva ntabwo bashaka kumva amagambo avuga kandi nyuma akabati nimwumvira ijwi ry'Uwiteka burya abahanuzi igihe batuzamo ntitubiteho kandi batuzaniye inkuru nziza ngo nk'ibikomangoma na rubanda rwose babwira abatambyi n'abahanuzi 16 maze ibikomangoma na rubanda rwose babwira abatambyi n'abahanuzi bati uyu muntu ntabwo akwiriye gupfa kuko yatubwiriye mu izina ry'Uwiteka Imana yacu namwe mutekereze
aho abantu basanzwe bari kwigisha abatambyi n'abahanuzi bati Imana nyamwe ibintu avuze uyu muntu avugishwe n'Imana ibintu avuze ni ibintu avugishwe n'Imana yacu umva rubanda abaturage bo bamenye ko bafite Imana kandi bamenye ko amagambo y'Imana mu kuvuga n'amagambo y'iyo Mana yabo Imana abatambyi n'abahanuzi bagombaga kuko ari bo bari kuyidefanda ahubwo bari kwigishwa n'abaturage basanzwe abaturage basanzwe bibutsa abatambyi n'abahanuzi ko ibyo bintu Yeremiya mu kuvuga ari ibintu bivuye ku Mana yabo bose abo ngabo bose nawe mutekereze amagambo yanteye ubwoba tegeza kugira ngo abantu bagumye kuba bagumye bari mu kwigishwa ijambo ry'Imana aribo barimo kwigisha abatambyi n'abahanuzi ko ibyo Yeremiya ari mu kuvuga bivuye ku Mana babibwira abatambyi n'abahanuzi nawe munyumvire ko ibintu biba byabaye icyo gihe ni ikibazo gikomeye Imana idufashe mu matorero yacu muri iki gihe tube dufite abakozi b'Imana batigishwa n'abakirisitu ariko n'abakirisitu kwigisha abakozi b'Imana ibyo ntabwo ari icyaha mu by'ukuri aho kugeza aho abatambyi n'abahanuzi batakivuga ko ijambo rivuzwa n'ijambo ry'Imana ahubwo bakabyibutswa n'abantu basanzwe urumva ko ibintu biba byageze iwa Ndabaga 15 ngo icyakora mumenye yuko ni mu nyica muzaba mwisize amaraso atari mu rubanza no kuri uyu murwa no ku baturage baho bose kuko Uwiteka yabantumyeho koko kubabwira ayo magambo yose ngo muyumve amaraso kwica umuntu utariho urubanza kwisiga amaraso atariho urubanza kwica umuntu cyangwa se kwicisha umuntu nta mpamvu ihari yo kumwicisha cyangwa yo kumwica uretse ko nta mpamvu yo kwica umuntu ubundi baho nta mpamvu ibaho ubundi ariko no kwica umuntu no kwisiga amaraso atari urubanza Yeremiya yarabahanuriye arabwira ati mva mumenye yuko ni mu nyica yarabaza muzaba mwisize amaraso atari mu rubanza no kuri uyu murwa no ku baturage baho bose kuko Uwiteka yabantumyeho koko kubabwira ayo magambo yose ngo muyumve Imana yacu ni Imana igiduha igiteganya kurimbura abantu ariko mu buryo conditionnaire ni ukuvuga ngo iravuga ngo nimudakora gutya ntacyo muzaba Imana igiteganya ibintu nk'ibyo batu ubundi mu by'ukuri nkwigije ukuntu mumeze nzabahana mu buryo bungana gutya ariko muramutse mwisubiyeho ntacyo mwamukibaye nubwo mbese nubwo ngo Imana itegeje kurimbura nk'umujyi wose ariko mu buryo conditionnel nubwo ngo si ntabwo nzaba nkoze ikosa ryewe Imana nimukora gutya nyine muzarimbuka nyine uyu mujyi uzasenyuka cyangwa se muzabona n'akaga ariko niba muzi ubwenge muhindukire mwe gukora ibi ngibyo ntacyo muzaba burya abantu turi abantu bari kuri risiki wewe kavuga uti sigeza mbarimbuye ni mwe muzaba mubyiteye genda babwiye Imana yavuga ati nshyize imbere yawe icyiza ni kibi nshyize imbere yawe umugisha n'umuvumo hitamo nuhitamo ikibi kikaguhitana ntuzavuge ngewe Uwiteka ngo ngewe Imana igishyiraho kondisiyo abantu bazi ubwenge rero bagenda bareba bakaba bati iyi bintu Imana tubikoze byadukoraho abazi ubwenge bagahindukira burya abantu kuri iyi si ntuzare abantu bagenda mu muhanda ugire ngo abantu bose ni kimwe hari abantu bazi ubwenge kuko bati ikintu Imana tugikoze cyadukoraho bagatinya mujye mutinya iby'Imana ibuza
You be thinking Hachu. You tell me thinking about it. No crock machine as most of our crock machine as the mission, no she, no fit. Hopfer. You manage our cover, we Hanna, if you have Javo. Candy, Moka, if you have Javo, you manage the Yakovazagira, a mahoro. How could one figure a mahoro? You give me one hundred moon hand, but a name man. If you don't know, you can't get a name. You can't get a name. Abantu bakwiye kwirinda ku gutuma ikibazo kigikura cyane hagati yabo n'Imana. Abantu bakwiye kugarukira hafi ntibageze aho Imana igomba gufata ibyemezo yihanukiriye ngo ikubite. Iyo ugarukiye Imana nta kibazo ufite. Abantu ushobora gutesa ayo magambo ntazari gutubwira n'ayo magambo ahuriye he natwe. Gushushanya ibintu by'ubugome bagahindanya umuntu ku buryo umuntu asigara ntaje abafite muri societe ngo ntago bamwishe Domani bakagushushanya bati dukoresha imbaraga zishoboka zose tumwambura ijambo buriya hari abantu bambuye ijambo muri societe ukaba nta jambo wavuga abantu bakwatse ijambo abantu baragusebeje abantu barahagurutse barakwanduza ku buryo umuntu yaza kubona agahunga bati nta musuhuza bakabona musuhuje bakaguhunga rwose kurya ahantu koti ndashaka ko munkoreye serivisi bati nk'umwe serivisi nimwe kuko abantu batubwiye ko ameze gutya ahantu hose abantu bakaguhunga ko abantu baragukarikiriye baraguhindanya ku buryo bakwisha uhagaze ndumva umuntu uhagaze ko abantu bambuye ijambo abantu bambuye agaciro abantu bakwambuye umuntu mu bandi abantu baguhinduye nk'utariho kandi uriho upfuye uhagaze kubera ko abantu bakwishe nta bantu bishwe bahagaze ubu ngubu social media zizi akazi noneho abantu bakakwanduza ku buryo umuntu bavuga ati babone izina kanaka batabone wa wundi mbese ku buryo isi utakiriho uretse gupfa ni iki gupfa ni uko iyo utabasha gukora ikintu barakwatse amaboko ubwo ntubusa ntupfuye iyo utabasha kuvuga ijambo ryumvikane ubwo kubera ko bakwatse ijambo muri sosiyete ubwo ntibakwishe nuvuga ngo hariho abantu bishwe kandi bahagaze hariho abantu bambuwe agaciro k'uwo muntu ku buryo basa nk'abapfuye bagana n'intimba kaba atari ku mujyo nubwo banyatse agaciro gituva ndi muzima rwose cyangwa ndi muzima ndumva mfite ubwenge ukanyeganyuza umuntu ukumva ufite ubwenge ariko abantu bakaba batubaye n'igicucu ntabwo n'igicucu rwose nta bwenge iriya ni ikigo kiriya ukambara ukaberwa ukambara neza ukajya mu mashati nubwo yameza ko nta gaciro afite uriya Yeremiya akaba ari umuntu aho ngaho
akabatanga n'abantu bamufata nk'uwapfuye bavuga ati hasigaye gusa ko tuvana ho ntahe tukamakajugunya nta kindi kandi aba ari umukozi w'Imana hari abantu bishwe bahagaze kuri iyi si kandi abisha abo bantu barahari kandi abicanyi muri ubwo buryo bari no mu rusengero abantu basenga bakica umuntu basengana abantu musengana nk'igihe baguhaye agaciro mu rusengero abantu bakorana umurimo w'imana nk'igihe bagushyika ikirengo bashyikira umukozi w'imana mugenzi wabo bakwatse umuntu bakwatse agaciro bakwatse ubuzima barakwishe do kuri bo nturiho noneho kandi bigafata abantu twavuze ubushize ko hariho ikinyoma ngo gifite ibimenyetso hari abantu bafite ibinyoma bifite ibimenyetso kuba ati mushaka ikinyoma hanyuma mushake na evidence mushake proof mujye mwerekana kuri ya muntu atashobotse nta muntu ntariho rwose urumva bakakwaka agaciro muri sosiyete donc burya gupfa rero gupfa uhagaze biragatsindwa nabyo umuntu ntaba yashinguwe ariko hari umuntu uba mu buzima bwatswe agaciro kandi ababikoze bakabikora bazi icyo bakora hari abantu b'abanyabwenge mu bugome hari abantu bazi ubwenge ubu ngubu donc akavuga ati uyu muntu tumushushanye tumugire gutya hari abantu benshi buriya muri iyi si bameze nk'abatariho kandi mu by'ukuri byakozwe n'abandi bantu hari abantu babonye ko bafite agaciro ubu ngubu muri sosiyete ariko batagifite agaciro kubera ko byakozwe n'abantu bazi ubwenge babikora ku buryo bica umuntu kandi umuntu agihagaze ariko abapfuye mutyo mwihangane abapfuye gutyo mwihangane abishwe n'amagambo mwihangane abishwe na social media mwihangane abishwe abantu barapfuye barashize ubona abantu bagenda agahinda bagenda n'intimba kuri iyi si babuze isi yabanye ntoya bati mva sinakuyabura byose ndasenga sinzi yabo ntabwo nta gaciro gifite kuko abantu bafite imbaraga baraguhagurukiye barakwije ndumva ndiho uriho ariko uriho ukaba utashaka akazi ahantu ngo ukabone bati uriya ntibuzaguha akazi nta kazi akwiye numpa akazi azabizamye uriya nta wundi urimo rwose uriya abantu barabishe abantu barapfuye ntihagane ubwo rero tugiye gusenga imana abishe abandi muri ubwo buryo mwihane abapfuye muri ubwo buryo namwe kandi mwihangane imana yacu irahari humura ntibyarangiye mu gihe ugihumeka mu mwuka w'abazima humura nturapfa ntabwo urapfa wihangane ntabwo urapfa niba akuka kakinjira akandi kagasohoka akakora kakongera kakinjira akandi kagasohoka humura ntabwo urapfa bishobora guhinduka bishobora guhinduka imana yacu n'imana ihindura amateka abapfuye bakazuka wa muntu uzavuga ngo yabonye ngo amagufa mu kibaya ngo yuko agiye kubona ngo amagufa aragenda yegerana kugeza igihe humura bizatungana abapfuye mugiye kuzuka tugiye gusenga imana abumva mwarishwe mugiye kuzuka mu izina rya yesu muzuke mu izina rya yesu abisha mwihane abapfuye muzuke mu izina rya yesu tugiye gusenga imana mwagurutse gusenga imana mwami twe gushimye kuba ijambo ryawe ndasabye kugira ngo abishe muri ubwo buryo bose bazuke mu izina rya yesu kandi abishe abandi muri ubwo buryo nabo bihane mu izina rya yesu umuhanuzi yarababwiye ati nyamara mutunganye inzira zanyu mutunganye imirimo yanyu hanyuma mwumvire ijwi ry'imana ntakibuzamukibaye imana irisubiraho imana igiye kwisubiraho nimuhindukira mukagenda nk'uko imana ishaka mugakora ibyo imana ishaka mukumva ijwi ry'imana umuhanuzi aravuga ati muhumure icyo gihe imana irigarura ntabwo iraba ikibateje ibyago byari biteganijwe mu izina rya yesu natwe ubuzima ku bishwe muri ubwo buryo ngo bazuke mu izina rya yesu
kandi abakoze ikintu kibi cyo kugira ngo bice abantu bahagaze uyu mwanya nabo bihane mu izina rya Yesu. Byatuye mu izina rya Yesu mwami wacu. Amen.